ibishaka, tukayisenga ibishaka, tukabana nayo ishaka kuvuga ngo nimuse mubane nanjye. Jambo rirambwira ngo Imana ikura Morodekayi kwireba ibwami, ari ihamwiteruriye imushyira ibwami imbere. Uko nuko Uwiteka ajya aterura. Iyi terurirwa nk'iterura akantu gatoya cyane. Hadonesika atoya bofari. Imana ishimwe biringiye Uwiteka bajya bumva haleluya amakuru yo mu mugwa haleluya. Mari babwira ngo ni kumwe namwe mubwo insengero mutateranya ari ku cyumweru, nubwo mutateranya ari ku sabato, nubwo mutateranya ari ku wa gatanu, ariko ndani kumwe namwe haleluya. Mani tugirire neza bakumva ijambo rivuga ngo nkuko imisozi gose Yerusalemu niko Uwiteka gota abantu be haleluya. Ajya gota abantu be aho bari hose, baba bari mu magwi wabo, baba bari mu masambu bari guhinga, baba bari mu kazi, baba bari mu masoko bacuru haleluya. Ajya gota abantu be haleluya. Mani tugirire neza kandi Imana dushigikire. Nagira ngo mbabwire ngo Yesu azaza ku bantu be ntago azaceceka. Tugiye gusomera ijambo rero amen amen usanga muri Zaburi amen amen haleluya amen 125 rata haleluya amen. Reka turisome amen amen. Haravuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka ryose. Nk'uko imisozi igose i Yerusalemu, niko Uwiteka agota abantu be uhereye none haleluya uhereye none ukageza iteka ryose. Kandi Imana ihabwa icyubahiro banyamasengesho bakundwa bene data. Amazina yanjye rero nitwa Nyiramirimo Clementine amen amen. Navuze ngo nitwa Nyiramirimo Clementine, niyo mazina yanjye amen amen. Mama yarambye anyita Nyiramirimo, nanjye nguze ngiye kubatizwa ndavuga nitwa Clementine haleluya amen. Ndavuze ni nanjye reka nshyiraho Clementine. Ubwo rero nayo mazina yanjye Nyiramirimo Clementine. Imana ishimwe. Ndi umudamu ndubatse, ntabwo ndi umukobwa haleluya amen. Ndi umugore Imana ishimwe amen. Ndi umugore mfite umugabo n'abana Yesu yarakoze. Mfite umugabo n'abana niko mvuze amen amen. Ku izina ry'umwana bampamagara mama Kevin amen amen. Ni umuturage utuye hariya Ruyonza hafi ya ADPR aho ngaho ya Ruyonza, paruwase ni Kabarondo. Ijuru ridushigikire kandi ijuru ritwite haleluya torero amen. Dusomye amagambo y'Imana dusanze mu gitabo cya Zaburi ibice 125 haleluya amen. Aravuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni haleluya amen. Utabashika kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka. Hepfo gatoya haratubwiye ngo nkuko imisozi igose i Yerusalemu haleluya. Ndafashijwe haleluya amen. Nkuko imisozi igose i Yerusalemu niko Uwiteka agose abantu be haleluya amen. Uhereye none amen amen ukageza iteka ryose haleluya amen. Niba dusomye amagambo y'Imana avuga ngo nkuko imisozi igose i Yerusalemu niko Uwiteka agose abantu be uhereye none haleluya amen. Usi ku wa gatandatu haleluya amen. Iteka ryose bishatse kuvuga ngo ukimara kumvira ijambo, ukimara kuryumva, uhereye ukimara kuryumva uyu munsi ku wa gatandatu haleluya amen. Ukageza iteka ryose niko Uwiteka kugose amen haleluya. Niba umwiringiye hepfo gatoya haravuze ngo arakugose amen. Kandi abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni. Uyu musozi wa Siyoni ntabwo ubashika kunyega, ntabwo ubashika kunyega haleluya amen. Ntabwo ubashika kugira ute kunyeganyezwa haleluya amen. Nashaka ko musubiramo aya magambo, ntabwo
uyu musozi haleluya wanyeganyezwa n'uwuhe muyaga? Ni umuyaga w'amagambo se? Ni umuyaga wo kwangwa se? Ni umuyaga wo kutegeka se? Haleluya. Abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka. Haleluya. Iteka ryose naho umuyaga wahu, umuyaga ukaza ari uw'amagambo, umuyaga ukaza ari uw'ubukene, bagomba gukomera. Ijambo riratubwiye ngo nk'uko imisozi igose i Yerusalemu. Haleluya. Haleluya torero. Uwiteka gusa abantu be. Nubwo umuyaga waba mwinshi uwo musozi uba ukomeye. Haleluya. Nubwo intambara zaba nyinshi ntabwo zashobora uyu musozi. Haleluya, haleluya. Imana itugirire neza kandi Imana idutabare. Nubwo umuyaga, nubwo intambara zaba nyinshi, ntabwo uyu musozi wanyeganyerwa. Ntacyo waba, ntabwo waba, ntiwanyeganyerwa, ntiwahonga mu maso, nta kintu ubasha kuba. Imana itugirire neza. Jambo hepfo riravuze ngo nk'uko imisozi igose i Yerusalemu niko Uwiteka agosa abantu be. Bishatse kuvuga ngo umuntu wiringiye Uwiteka ukaba umwiringi, intambara ntabwo zakuvana ku mwana, ibigeragezo ntabwo byakuvana ku mwana. Hepfo haravuze ngo nk'uko imisozi igose i Yerusalemu niko Uwiteka agosa abantu, ubwo ntacyo baba. Imana itugirire neza. Hari abantu rero, abantu batiringiye Uwiteka nibo bajya bagira ubwoba. Haleluya torero. Mu bukani ngo wabona ngo abarozi banshoboye, bamushobora utese kandi umeze nk'umusozi wa Siyoni. Ntabwo ari uko batabigerageza, babigerageza. Imana itugirire neza, ariko bagasanga ukomeye nk'umusozi wa Siyoni. Ubwo bahaye abandi ukabica, nagira ngo nkubwire ngo wowe unteze amatwi, nawe bakugeza ariko ntiwagira icyuho. Haleluya. Imana itugirire neza. Ibyagerageje abandi bikabakura mu murongo, nawe byakugezeho, ariko kuko umeze nk'umusozi wa Siyoni ntacyo wabashije. Imana itugirire neza. Haleluya, haleluya. Reka mbabwire bakundwa bene data, tugeze mu gihe gikomeye cyo kwiringira Imana. Abantu batameze nk'umusozi wa Siyoni, abenshi ngo zirasenyutse. Arabona gakeya, ivarisi akaba yayisize ku muryango, ati ndagiye. Ntabwo wakomeye. Ijambo riratubwiye ngo abiringiye Uwiteka, ibyo umugabo yakora byose, ibyo umugore yakora byose, ntabwo byakuvana ku mwami. Usabwa gukomera. Haleluya. Amina. Usabwa gukomera. Imana itugirire neza. Uzi ko hariho n'abantu bahukana ngo ibirayi ntabwo byabonetse. Ibirayi. Haleluya. Amen. Muri ibirayi ubwo byateranya umuntu n'Imana. Haleluya. Ugasanga umuntu yewe amaze gatatu mu rugo atavuga we ngo imaze ikomeye ntabwo yabonetse. Haleluya. Nzanywe no kubabwira bwoko bw'Imana mwe muri gusenga, nimwiringire Imana, haba mu bibi muyiringire, haba mu byiza muyiringire, kuko haleluya ntabwo amaganya azaherana abantu basenze biringiye Imana. Azaza ibigeragezo bizaza, ariko bizasubira bizasanga uwo musozi ukigize ute, ugikomeye. Ijuru ritwiteho kandi ijuru ridushigikire rata. Intambara zizaza z'amagambo basanga ukomeye, bizasubirayo bisange. Haleluya. Uko byagusanze niko bizagusiga. Haleluya. Imana itugirire neza kandi Imana idutabare. Imana ibe mu ruhande rwacu. Nk'uko imisozi igose i Yerusalemu niko Uwiteka agosa abantu be. Imana itugirire neza. Ubundi ndagira ngo mbabwire ngo intambara n'ibigeragezo nibiza, iryo niryo banga abakirisitu baneshesha. Ugiye no mu jambo abatubanjirije ikintu baneshesheje. Haleluya. Nuko bajyaga gushobora bakibuka yuko Imana ibagose, bakavuga ngo ubwitugose ntacyo tuzaba. Haleluya. Nibutse Saduraka, Meshake, Rata na Abedenego. Haleluya. Amen. Biringiye Imana. Haleluya. Bamaze kwiringira Imana, bagiye mu tanura ry'umuriro ryatse. Haleluya. Nagira ngo babwira ngo nabo hari igihe k'umubiri kaje. Haleluya. Ariko barongera babirebera mu mwuka, baravuga ngo yavuganye natwe cyagiye ngo tuzaca mu migezi nta kizadutwara. Haleluya. Niyo yanavuze ngo n'umuriro ni waka ntabwo tuzasha. Haleluya. Umuriro barawucana n'itanura ry'umuriro baragenyegeza, baravuga bati mureka twemere tuwujyemo, naho Imana yacu yadukiza cyangwa se ntidukize. Ntabwo turubararira
iki kigirwamana bari bamaramaje bameze nk'umusozi wa Siyoni, ngo nuko bamaze kumaramaza ijuru naryo rirabimenya yuko bamaramaje batanyeganyejwe. Haleluya. ngo maze nuko baravuga ngo ni bande. Haleluya. ariko mu ijuru hari Imana. Haleluya. mu ijuru hari Imana n'umwana wayo ndetse n'umwuka wera. Haleluya. Mani tugirire neza. Baravuga ngo Saduraka, Meshake na Abedenego babandi baduhamije cya gihe. Haleluya. bakavuga ngo tuzagumana n'Imana iratugose, na n'ubu baracyaduhamya. Haleluya. Mani tugirire neza kandi Imana idutabare. Imana ibe mu ruhande rwa buri wese urukumvira ijambo. Imana itugirire neza yaba urumva aya magambo. Haleluya. Imana itugirire neza ari mu buryo bw'ikoranabuhanga, ayakira avuge ngo Imana izi kurengera, Imana izi gutabara, Imana ijya ibana n'abantu bayo bayigumyeho. Haleluya. bakomeje kuyiringira ntabwo ijya ibareka. ngo nuko Imana itugirire neza, ngo nuko ngo ijuru riruruka rirangije riravuga ngo ninde. Haleluya. rikora inama riravuga ngo ninde. Haleluya. ukwiye kujya kurengera Saduraka, Meshake ndetse na Abedenego. Amen. Imana itugirire neza kandi Imana idutabare. Imana ibe mu ruhande rwacu, ijuru ridushigikire kandi ijuru rwose. Haleluya. ijuru ritwitaho cyane. ngo maze nuko ngo baramaramaza bafata umwanzuro baravuga bati yabanye natwe cya gihe inzuzi zuzuye raho. abandi bagore bakagwamo, abandi bagabo bakagwamo, abandi bakobwa bakagwamo, abandi basore bakagwamo. ntabwo ari izanagumya kubana natwe, si yo yavuze ko izabana natwe n'umuriro watse. Haleluya. Amen. Imana itugirire neza kandi Imana idutabare. Imana igwire mu ruhande rwa buri wese uri kumva aya magambo. Haleluya. Amen. ngo maze nuko ngo Imana ibonye ko bamaramaje aba bagabo. Amen. Ari biringiye Imana bameze nk'umusozi Siyoni, wa wundi utabashika kunyeganyezwa n'imiyaga ihushi iyo ariyo yose. ariko uzi ko haleluya hari umuyaga uhusha uri muke, undi ukaza ari mwinshi. Haleluya. ugasanga yaba umucyo umuntu yarandamye, yaba umwinshi umuntu yarandamye. uwo muntu abakomeye. Imana itugirire neza. ngo bamvuze ngo sinasubira muri korali, bamvuze muri groupe sinasubira gusengayo, yewe bamvuze mu rusengero ndahindura njya gusengera ha. bigerageza se barabihunga ko umuntu agwaniramo imbere ari hatsi. Haleluya. Imana itugirire neza. ngo baramaramaza baravuga bati mureke mbabwire neza. umwe muri bo. Haleluya. baravuga bati mureke mbabwire neza. usibye no kuvuga ngo Imana idukize, yatwemereye n'ubugingo buhoraho. aravuga ati naho Imana yacu yadukiza cyangwa ntidukize, ntabwo turubararira iki kigirwamana. Haleluya. Haleluya. ndafashijwe. ijuru ritugirire neza. baravuga ngo naho itadukize turava mu mubiri dutahe n'ubundi yatwemereye ubugingo buhoraho. Haleluya. torero. Haleluya. torero. ngo maze nuko ijuru ryumvishije iyo myanzuro bafashe. Amina. Ravuga ngo abantu baracyatwiringiye Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera, baracyafitiye ijuru. Haleluya. icyizere ko rigikora. ijuru riravuga ngo natwe ntabwo turicara. Haleluya. Imana itugirire neza. Kristo ngo arururuka aza guhagarara mu muriro, babajugunyamo Kristo yagezemo ntibagira icyo baba. Haleluya. ndagira ngo mbabwire ngo abantu biringiye Imana ntacyo bazaba, bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamya iteka. kandi nk'uko imisozi ngo si Yerusalemu. Haleluya. nk'uko Uwiteka agota abantu be, niko ijambo ry'Imana ritubwiye. bakundwa bene Data, nagira ngo mbabwire ngo mwere gucogora. nk'uko imisozi igose i Yerusalemu, niko Uwiteka tugose uyu munsi twasenze, ndetse n'abandi baradutega amatwi. Haleluya. bari Imana. Haleluya. Haleluya. bari kumva icyo Imana iri kuvuga muri iri jambo. nagira ngo mbabwire ngo bacakire. Imana yacu iracyakura. abiringiye Uwiteka ntacyo abarozi bazabatwara. abiringiye Uwiteka ababagambanira ntabwo bazabashobora. ijuru ritugirire neza. bagambaniye Daniyeli ntiyagira icyaba. abagambanyi ntacyo batwara umuntu wiringiye Imana. ndafashijwe. Haleluya. torero. Imana itugirire neza kandi yongere kugaruka ku buzima bw'abantu bayiringiye. Haleluya. Haleluya. uyu munsi twasenze
wumvishe amagambo wumve ko Imana ivuganye nawe ko igiye kugaruka ku buzima bw'abayiringiye. Amen. Haleluya torero. Amen. Oh haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Aya magambo muri kuyumva. Jambo ryatubwiye ngo nkuko imisozi igose Yerusalemu ni kuwiteka gose abantu be. Ijuru ridushigikire kandi ijuru ridutabare. Muri rindi afashijwe n'Imana aravuga ngo izaturengera. Yarabitubwiye itubereye maso, ntabwo dushobora kubabara. Imana tugirire neza. Uyu ni umuntu wari umeze nk'umusozi wa Siyoni utiyiringiye, utabashika kunyeganyezwa. Aravuga ngo ndacyayiringiye. Yobu yarayiringiye, aravuga ngo ndacyayiringiye. Imana imugarukaho. Reka mabwira abantu biringiye Imana, aba turi kumwe hano ndetse n'abanteze amatwi kukoranabuhanga, babwire ngo niba mukiringiye Imana irabagose nta kibibahiga bizatwara. Imana tugenderere ibibagendaho ntacyo bizabatwara. Imana ibagirire neza kandi Imana ibatabare. Kugira ngo ubwoba nibushire. Yesu kuko yavuye mu gituro, imbaraga yakoresheje arengera abatubanjirije, na n'uyu munsi aracyazifite. Oh haleluya tore. Imana ibagirire neza kandi Imana igenderere buri umwe wese wumvisha aya magambo bwoko bw'Imana. Imana muyigirire icyizere. Ni Imana ifite imbaraga n'ubutwari n'ubushobozi, nkuko ijambo rivuze ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka. Imana itugirire neza, Imana idutabare. Muririmbye yaririmbye ngo nta byanone nta n'ibizaza bizantanya na Yesu. Haleluya haleluya. Ngo nta biriho ubu bifite imbaraga bizantanya na Yesu. Ndagira ngo mbabwire ngo uyu munsi hari amatorero yabafunze, ariko haleluya hari ababoneyeho umwanya wo gusayisha, wo kujya mu bitagira umumaro ngo nuko amatorero afunze. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo abiringiye Uwiteka baterana bataterana. Haleluya. Abiringiye Uwiteka ajya gumana nabo mu mitima yabo. Ntabwo bacogora ngo nuko ku cyumweru tutateranye, ngo nuko ku isabato tutateranye, ngo nuko ku wa gatanu tutagiye gusara. Abiringiye Uwiteka ibyo bitariho bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyeganyezwa, ahubwo haleluya torero uhora uhamye iteka. Imana ishimwe kandi Imana ishigwe hejuru. Ndagira ngo mbabwire ngo mwiringire Imana. Abiringiye Uwiteka bajya bumva haleluya amakuru yo mu mugwa. Haleluya. Imana ibabwira ngo ndi kumwe namwe. Nubwo insengero mutateranye ari ku cyumweru, nubwo mutateranye ari ku sabato, nubwo mutateranye ari ku wa gatanu, ariko ndani kumwe namwe. Haleluya. Imana itugirire neza. Bakumva ijambo rivuga ngo nkuko imisozi igose Yerusalemu ni kuwiteka gota abantu be. Haleluya. Ajya gota abantu be aho bari hose, baba bari mu magwi wabo, baba bari mu masambu bari guhinga, baba bari mu kazi, baba bari mu masoko bacuruza. Haleluya. Ajya gota abantu be. Haleluya. Imana itugirire neza kandi Imana idushigikire. Ndagira ngo mbabwire ngo Yesu azaza ku bantu be ntago azaceceka. Imana ibagirire neza kandi ibagwiriza imbaraga zo kugumya kuyiringira. Haleluya. Zo kugumya kubana nayo, zo kumva yuko ibagose. Imana ibagirire neza kandi Imana ibatabare. Numvaga ayo magambo ari umwuka w'Imana anshize ku mutima ngo mbatangarize ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni ntacyo bazaba. Imana nibagirire neza kandi Imana nibe mu ruhande rwayo.